G-What? G-Taff. Amazina ye y'ukuri ni ayahe? Ababizi bamfashe. Ntabwo ntimuzi amazina uvuze rero, ntabwo turamwitaho pe, ntabwo turamwitaho, ntabwo turamuhamagaza mu rwego rw'ubugenzacyaha. Indirimbo uvuze ubwanjye sindayitaho, njye ubwanjye sindayitaho. Iyo ndirimbo yabivuga iki, yabimeze ite, harimo ibiki? Ni indirimbo idakwiriye, imeze ite? Bon, murakoze kubera ko munyemereye kubivugaho. Wenda ubwo niba idakwiriye ntisubiremo, ariko ushobora ku Ni indirimbo bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bavuga ko itakwiriye muri sosiyete, surtout yuko yumvwa n'abantu batandukanye. Mu minsi yashize hagaragaye amashusho abana bari kuyiririmba, bakavuga ko irimo amagambo y'urukozasoni, ariko n'ejo bundi tukabona ababyeyi bari kuyibyinira Rubavu. Donc, abantu rimwe na rimwe baba confused. Uvuze ababyeyi, buriya jyewe akenshi jyewe abantu nitaho ni audience, iyo bita rubanda, nibo jyewe nitaho kenshi. Ndatekereza ngira ngo mu myaka maze kuri iyi si, ikintu maze gusobanukirwa, burya umuntu atanga icyo afite, umuntu atanga icyo afite. Uwo nguwo uvuze uramusaba ko atanga iki? Afite icyo atanga, yabahaye icyo afite, ahubwo abo yahaye bakiriye ibiki?